murahawe ikaze mwa mwakino kigwa cunamunsi muri kumwe na jimini shimwe hamwe na Pastor rora de la Chance n'ibitanga murahawe ikaze rero ku bana natwe mwakino kigwa cya kicunamunsi gifise insankanyamatsiko ivuga ngo igisesema ku mana ariko imbere yuko tujya mu gicigwa, mu nkundire mbanze mpe pasitoro ijambo abaramutse kandi yongere adushyire munsi y'uburizi bw'imana reka ndabaramutse mwese aba ariko baradukurikirana mu kigo cy'uyu munsi kandi ndabasabe aho muri muce bugufi dusenga imana ndatuba twese uri mu ijoro urakoze cyane ku mwanya mwiza wo kwiga ijambo ryawe wongeye kuduha turagusabye ubane natwe uduhere umugisha muri iri jambo tugiye kwiga kuri uno munsi mu izina rya yesu kirisito amen amen nk'uko nari ntariyimpeje kwivuga ikigwa tugiye kurabira hamwe kivuga ngo igisesema ku manan tuvuze igisesema twumve iki ijambo igisesema tucumvise, twumva ikintu ukibonye ugikoze ko cyanyange ukinyoye cyanyange ukiriye ucawumva ushatse kudahwa cyanyange ukadahwa icyo ni cyo kintu gisesema mu yindi mvugo twavuga ikintu cy'ishishi gitera ishishi pasitoro nkundira kubaze mu by'imana hoba harimwo ikintu gisesema murakoze cyane mu by'imana nibyo harashobora kubaho ikintu cyitwa igisesema nk'uko ijambo ry'imana ryabihishuye reka ndabahe uburorero kugira ngo mubyumve neza dusomye mu gitabo cy'ibyeshuriye yohana mu gice cya gatatu duhereye ku murongo wa cumi na kane tukageza ku murongo wa cumi na gatandatu hari amajyamba ahanditse ntipfuge yuko two kwifashisha kugira ngo dushobore kumenya yuko no mu by'imana hashobora kubaho igisesema kuko handitse ngo wandikire umumara y'ikawishingiro gira u di uwita amen icyabona cyo kwizigirwa kandi cy'ukuri inkomoko y'ibyaremwe n'imana aravuga ibi ngo ndazi ibikorwa byawe yuko udakonje kandi ntubire icyompa ugakonja cyanyange ukabira nuko rero kuko urakazu yazi udakonje ntubire ngira nkudawe mwibuke kintu yigisesema. twumvise yuko ari kintu ukibonye ugikoze ko ukiriye cyangwa uko gishobora kugutera iseseme ishobora kugushikana ku kudahwa none imana yabwiye abari mu ishengero ry'irawudikiyakandi ishengero ry'irawudikiyayaryo jambo risobanura guca urubanza kandi igihe cyo gucira abari ku isi bose urubanza ni iki gihe turimwo cyatanguye mbere ku itariki ya mirongo irindwi na kabiri ukwezi kw'icumi umwaka w'igihumbi kimwe amajwi mirongo na mirongo ine na kane niho imanza mu ijuru zatanguye gusuzumwa uwo ari we wese agenda yigigwa dosiye yiwe ku giti ciwe. rero turumvise yuko muri iki gihe imana iri kiracira abantu imanza mubagize ishengero ry'imana muri iki gihe imana hari icyo ibagaya ibagayiki irabagaya ko badakonje kandi ntibabire none ngo ko badakonje kandi ntibabire ari yazi imana ivuga ngo igombi badahwe urabona yuko umuntu adashobora kudahwa igihe cyose atasesemwe bisobanura ngo rero akazu yazi mu bya mwemwe ntigisesema ku mana kuko gatuma ishobora no kudahwa abantu bakarimwo akazu yazi ko mu buryo bw'imwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwemwem bisobanura kuba mu by’Imana ukongera kandi ukaba mu by’isi mu ijambo rimwe gutambikiza ukuguru kumwe ukagushinga mu mu by’imana, Bukristo, mu mwisengero ariko ukundi kuguru kuri mu mu isi, byaha, mu bupagani no mu bintu bigayitse mugihe rero ubuzima bwawe bwo kwizera imana bwoba bumeze gutyo uruhande rumwe ukaba uru w'imana ariko urundi ruhande uru w'isi umenye neza yuko ubwo buzima ari igisesema mana kandi ntiwabandanya ko ubu bamwo ntakabuzaimana izo kudahwa reka twongere dusome mu ntumbero yo kubereka akarongo kagira kabiri mu gitabo cy'imigani usomye mu gice cya mirongo ibiri n'umunani ku murongo w'icyenda ijambo ry'imana riravuga riti uwica ugutwi ngo ntiyumve ibyagezwe no gusenga kwiwe nako kuba igisesema urumva uburyo igisesema gishobora kandi kwigaragazamwo mu bya mwemu ni mu gihe umuntu avuga yuko yakiriye agakiza ariko akica ugutwi ngo ntiyumve ibyagezwe byimana kumbure ayobowe n'ibyiyumviro byo kuvuga ngo yaratsindanishirijwe yarakiriye agakiza yarakiriye yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwiwe ibyo rero bigatuma yiyumvira yuko ibyagezwe bitakimuraba akiberaho muri ubwo buryo hagukurikiza icyo ibyagezwe by'imana bivuga wewe akavuga ngo ntibikindaba ndidegembya muri Kristo ubuzima bwe bwo kwizera bukaba ubuzima butayobowe n'ibyagezwe by'imana uko ari icumi nk'uko imana yabitangiye ku musozi sinayi kandi byanditse ku bisate bibiri by'iki by'amabuye uwica ugutwi rero akabandanya kwivugira ngo ibyagezwe ntibimuraba ntanabyitondere ugusenga kwiwe nako kuba igisesema imbere y'imana urakoze ubisiguye neza cyane twese ubu n'abari kubura dukurikirana twamaze gutahura uburyo ki bibiriya yerekanamwo igisesema ku mana hariya mu butumwa bwiza nk'uko bwanditswe na matayo mu gice cy'indwi ni ku murongo wa mirongo ibiri na rimwe dushikana ku murongo wa mirongo ibiri na gatatu umwami yesu hari izindi nyigisho yongera ko kuri ano majyambo tumaze kumva kugira ngo dushishikare kubitahura neza turasoma mu izina rya yesu umuntu wese amvumereza ati mwami mwami si we azo kwinjira mu bwami bwo mu ijoro atari ukora ibyo data wo mu ijoro agomba bagenzi ndashaka ngo mubitahure niba nk'uko bamaze kubitubwira kutumvira amategeko y'imana ari gisesema ku mana gishobora gutuma imana idahwa birumvikana neza yuko umuntu yoba akora icyo kintu atoja mu ijoro kuko yo haba atuma imana idahwa nicyo gituma yesu yavuze ngo umuntu wese amvomereze ati mwami mwami si watsiho kwinjira mu bwami bwo mu ijoro ukora ibyo data wo mu ijuru agomba yaciye avuga ngo benshi bazombwira kuri wa munsi ngo mwami mwami ntitwavugishwa n'imana mu izina ryawe ntitwasenda abadayimoni mu izina ryawe niho nzobajingibura nti ntaho nigeze mbamenya viraho nabakora ibiziramwe ku murongo wa mirongo ibiri na gatandatu Bibiliya ihegiye kutwereka yuko naho wohera mu gitondo ugenda mu rusengero uvuga ati shimwa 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 mbere naho wotange ubutunzi bwinshi mu ishengero hamwe n'ibindi naho wo kwisonjesha cyangwa ugakora ibintu bikomeye haba ibitangaza mbere n'ibindi mbere naho woti buri cankuka barira umusozi ntiwimuke ugende hariya ibintu byose wokora ariko ntukore ibyo data wo mu ijoro agomba ibyo data wo mu ijoro agomba twamaze kubyumva ni kwitondera ibyagezwe byiwe udakoze icyo kintu uzokomeza kubigisesemwa imbere y'imana yesu nawe igihe niyaza, azoca akujjingibura akubwira ati mve wakoze ibizira bituma imbere ya data yiboneka nk'igisesema imana tubabarire cyane pasitoro nkundira ndakwibarize ikindi kibazo kubera yuko biba ivuga ko dutsindanishirizwa n'ubuntu k'ubwo kwizera none wotwereka ukuntu kwizera bijyana mu kwitondera amategeko y'imana ibyagezwe by'imana ego cyane ijambo ry'imana rirabyerekana neza mu bisanzwe n'ibyo abantu batsindanishirizwa n'ubuntu ku bwo kwizera ibi bishaka kuvuga ko umuntu yambikwa ukugoroka n'imana kubera gusa yizeye yesu kirisito akizera niko imazu yatanze ku bw'ibyaha byiwe ariko uwo mwami Yesu atsindanishiriza abamwubaha n'abamwizeye bose asanzwe afise ibyagezwe wenyine ubwiwe niwe yigeze kwivugira ngo ni nkunda muzo kwitondere ibyagezwe byanje yego nibyo umuntu kubwo guhabwa agakiza na yesu arashobora kwishima akavuga ngo ''yesu yangiriye neza kubera yuko yari ari ibyaha byanje'' kandi mu by'ukuri yankoreye ibintu ntari kwishoboza ibyo rero namba byotuma umuntu yiyumvira yuko yokunda ''yesu'' ''yesu'' acavuga ko ikizomwereka yuko neza na neza umukunda nuko uzokwitondera ibyagezwe byiwe rero mugenzi uriko uradukurikirana mu kigo cy'uyu munsi ndashaka yuko wumva iki kintu wibuke igihe Maria magadarena yari amaze gufatwa yasambanye akarengukanwa imbere ya yesu azanywe n'abagabo bashavuye kandi bifuza kumutera amabuye nk'uko ibyagezwe byavuga ariko bamugeranye imbere ya yesu bakabaza yesu namba yo utanga uburenganzira kugira ngo bamutere amabuye yesu yaguye yandika hasi umwe wese mu bari bamuzanye maze mu gihe umwe wese yabisoma akabona iby'iwe byaramenyekanye kuko yesu yasoma mu mitima agasoma mu byiyumviro agasoma mu buzima bw'umwumwe wese byake bituma umuntu uwo ari we wese agenda yiyongeroye kugeza naho Mariya yisanze asigaranye na yesu ari babiri gusa yesu yunamutse abaza Mariya ati mbega ba bandi bari bakuzanye bifuza kugutera amabuye bari hehe maria yishyura yesu ati sinzi iyo bagiye ibyo byari byiza cyane mbega muribuka amajyambo yesu yaciye abwira Mariya yaciye amubwira ati ko hatagize n'umwe agucira urubanza muri ba bandi bari bakuzanye kandi biteguriye kugutera amabuye nanjye sinda gukira urubanza aca mubwira ngo ntiwigire ntuzusubire gukora icyaha urumva ko yamuhaye icyagezwe urumva ko yamuhaye itegeko kandi itegeko ry'imana rigirindwi riravuga riti ntugasambane urumva ko yesu rero ni nkaho yarabwiye mariya magadarena ati ni wigira amahoro ntuzusubire gusambana ngo urenge ku ibyirirwa bya kangahe byindwi kandi mariya amaze kubona ahatswe gupfa akava mu menyo y'urupfu ahakuwe Yesu yavuye imbere ya yesu anezerewe kandi afise umuhati wo kwitondera icyo cyagezwe cya yesu ngo yirinde gusubira kandi gukorokira mu cyaha cyo gusambana ngo arenge iryo bwirizwa rigirindwi rero ibyo yabishoboye kubera iki ni uko yari amaze gukunda uwo mwami murekore y'ubuzima kandi akamwizera ibyo byaciye bimutera umwete wo gushikama kucagezwe yari amaze kumuha kandi uko niko bikwiye kumera no kubavuga ko bizera yesu bose namba warizeye yesu bigatuma aguha agakiza kandi akaguharira ibyaha utegezwa kumukunda kandi ubwo rukundo umukunda yesu yifuza yuko urumugaragariza biciye mu kwitondera ibyagezwe byiwe mwikete paul yandikiye abaroma roma dusomye mu gice cya gatatu ku murongo wa mirongo itatu na rimwe paul yabuzati mbega none ibyagezwe tubihinduza ubusa ukuyizera ekanamba” ushime turabigumisha hano paul ayobowe namwe mu yera ashaka kugira icyo ahanuye umuntu wese ashobora kwiyumvira ngo muri iki gihe dukwiye kwizera gusa kandi uko kwizera kukadushikana kukwemegwa n'imana tutiriwe turiho agaciro icagezwe na kimwe ariko ngaha ijambo ry'imana rirabaza ikibazo umuntu yiyumvira muri ubwo buryo riti mbega none ibyagezwe tubihinduza ubusa ukizera jya mugihe rirongera reka rikishyura riti eka namba ushime turabigumisha bisobanura ngo umuntu avuga yuko yizeye bikamushyikariza ku kwakira agakiza kabonerwa muri kirisito yesu yategerezwa kugumisha ibyagezwe akabihagarara ko cyane mbere akabyitondera akamba birimbura ko ku murongo no mu ijoro gusumba umuntu atakwizera afise namba umuntu iyo avuga ngo ari ariko ibyo bikamutera amanyama yo kutitondera no kudaha agaciro ibyagezwe n'imana biba bisobanura neza yuko uwo muntu uko kwizera kw'iwe atari ukwizera k'ukuri reka twongere dusombe mu gitabo cya yakobo mu gice cya kabiri duhereye ku murongo wa cumi n'icyenda twumve icyo ijambo ry'imana riduhanura handitse ngo wemera yuko imana ari imwe ugize neza abadayimoni nabo nyine barabyemera bagahinda agashitsi umviriza neza mugenzi wemera yuko imana ari imwe ufise ukwizera gutuma wemera yuko imana ari imwe rudende kandi uko kwizera akaba ari kuvuga yuko kwatumye utsindanishirizwa n'imana ugahindurwa umwana w'imana bibiriya ikubwira iti ugize neza ngo n'abadayimoni nabo nyine barabyemera mbere bo bo baragusumbya baranahinda gashyitsi we wiyumvira rero yuko ufise ukwemera ukwizera gutuma wizera imana imwewe ndende yaremye isi nijoro n'ibirimwo byose mu by'ukuri akaba ariko uvuga ngo ubu naratsindanishijwe kandi nitwa umwana w'imana si nk'igengwa n'ibyagezwe ugira neza ariko wibuke yuko n'abadayimoni nabonye n'ibyo barabizi imbere baragusumbya kuko bo bo bamaze kwibuka yuko imana ari imwe kandi ari imana ihambaye baranahinda n'agashyitsi ariko se ikibazo ni iki abajya nabo nyine ko bizera yuko imana ari imwe rudende bikabatera no guhinda agashyitsi mbega bazobanura n'abana b'imana mu bwambi bw'ijoro haba namba kuko baciriweho iteka kandi tuzi umugabane wabo yuko uzoba mu kiyaga cya kiki umuriro kubera iki kubera ko batashoboye kwitondera ijambo ry'imana mbere bimwe mu birego satani n’abadayimoni biwe barega imana bayirega ko ibyagezwe by'imana bigoye kandi biremereye nk'amabuye ku buryo atawoshobora kubyitondera hari abantu uyu munsi bwa mugenzi usanga bariko baravuga bati ibyagezwe by'imana nta bishobora ngo n’abayuda byarabananiye ugasanga icyo ni bafatira ko mu kukengera iby'imana yageze ni kuvuga baba bifatanije na satani kuhagiriza imana yuko ibyagezwe byayo biremeye nk'iki nk'amabuye kandi ko atamuntu n'umwe ashobora kubyitondera rero woye kwifatanya na satani woye kwifatanya n'abadayimoni biwe mu kuvuga yuko ibyagezwe by'imana bigoye muntu yoshobora kubyitondera reka dukomeze dusome twumve icimana itubwira muri cya gisomwa ku murongo wa mirongo ibiri haravuga hati ariko wa muntu w'imburakimazi we mbega ugomba kumenya ngo nukwizera kutagira ibikorwa ari ukubusa Aburahamu abura ha muso go kuruza mbega ntiyatsindanishirijwe n'ibikorwa hamwe yaratanze kw'ikimazi umwana wiwe isaka ku gicaniro nubona yuko ukwizera kwafatanyije n'ibikorwa byiwe kandi ko ukwizera kwahinguwe rwose n'ibikorwa kandi cyanditswe kirashika kivuga ngo aburahamu yizeye imana ibimuharura ko nko kugororoka kandi yitwa umukunzi w'imana murabona yuko ibikorwa ari byo bitsindanishiriza umuntu atari ukwizera konyine iri jambo ndagomba yuko uryumva neza imana muri yakobo igice cya kabiri irerekana yuko umuntu mu by'ukuri adatsindanishirizwa no kwizera konyine ngo ace aguma ngaho ntihagire ikindi kintu akora yitondera ibyagezwe by'imana umuntu atsindanishirizwa ni byo ni ukwizera ariko ukwizera gufatanije n'ibikorwa byo kumvira icyagezwe cy'imana uku niko nabura amaso gukuruzaho abizeye yatsinanishijwe n'imana imana amaze kuyizera yahavuye ashyira mu ngiro igikorwa yari yamusabye gukora muri cya cyagezwe imana yari yamuhaye cyo gutanga ko ikimazi umwana wiwe w'ikinege isaka nonerebwa mugenzi menya yuko ukwizera wiyumvira yuko ufise ukwiye kugufadikanya no kumvira imana mu kwitondera ibyo yageze kugira ngo nawe ushobore kugira ukwizera gushobora gutsindanishiriza umuntu iyo umuntu avuga ko yizera gusa maze ntiyitondere ibyagezwe ngo agire ibyo akoze mu gushyira mu ngiro iby'imana yamugeze ukwizera abafise kuba ari ukwizera gupfuye kandi abantu benshi bakunda kuvuga yuko bizera imana bakavuga yuko ibyo bibaha uburenganzira bwo kutirirwa bitondera ibyagezwe ntugire ngo baba ari ko baravuga ibyagezwe byose haba namba usanga ibyagezwe bimwe mbere babyemera babyitondera kuko usanga birinda ikintu akiriya wagira ubabaza ati none wewe kuvuga ko tutakiganzwa n'ibyagezwe iki ni kubera icyo utogikora barakubwira bati nuko ari icyaha none wamenye guteka ko ari icyaha kandi wavuze yuko atabiagezwe urumva rero abantu baba bari ko baravuga bati ibyagezwe bimwe turabyemera ariko ibindi nitubyemera nicyo gituma usanga abaca bavuga bati ibyagezwe byarakuweho kubera ko hari umuguzi w'ibyagezwe runaka bibafata bibagiriza batitondera baba bashaka kuvuga ngo ibyo yesu yaraducunga umuvumo wabyo ariko si ibyo muri yakobo nyine igice cya kabiri ku murongo w'icumi uhasomye ijambo ry'imana riravuga riti kuko umuntu wese azo kwitondera ibyagezwe byose agatsitara kuri kimwe azo acumuye kuri byose uwavuze ati ntugasambane n'uwo yavuze ati ntukice kandi wabuze ngo nukice niwe yabuze ngo wibuke kuziririza umunsi w'isabato rero mugenzi uri ko urajanira natwe muri iki kigwacu uyu munsi urakwiye kumenya iki kintu kandi ukagishyira mu ngiro ukakigendera kugira ngo ugusenga kwawe koye kuba igisesema imbere y'imana urakoze cyane biratahuritse cyane hariho igihe kimwe umusore umwe yari yagiye gusengera ku muntu asanzwe yigisha yuko ibyagezwe by'imana byakuweho igihe yari ari muri urwo rusengero uwo muntu yigisha uko ariko arabyigisha aca arasaba ijambo arabaza ati ndasabye ijambo ndafise ikibazo baramuha ikibazo kugira kibaze. aca aravuga ati muntu w'imana Maze igihe kirekire mbona ujya mukobwa wawe nkifuza yuko dusambana rero ndagusabye umwumpe uno munsi turarane aho nyine wa muntu yari karigisha acarashagura cyane n'umujinya mwinshi aramubwira ati wewe ntuzi yuko gusambana ari icyaha nshama wamusora aramubaza ati yewe pasitoro ko urigisha ibintu ugaruke wihindukize woweheje kutubwira yuko ibyagezwe byakuweho nahora ndeka gusambana kubera yuko nzi yuko ibyagezwe bihari none uhegeje kuvuga yuko byakuweho nta mpamvu rero yo kubandanya ndeka gusambana nyarutsa ubu umukobwa wawe dusambane birumvikana iyaba pasitori ariko arigisha iby'ukuri yari kumuha uwo mukobwa wiwe maze akamusambanya ariko yaciye yanka kubera iki icyagezwe kindwi nicyo kivuga ngo ntugasambane rero n'icyo itumanaho nakubwiye ngo aba bantu usanga bari ko baravuga ngo ibyagezwe byarakuweho bashaka gusa kuvuga umugumwe w'ibiyagezwe na cyane cyane icyagezwe kigira kane usanga abantu nubwo baba bigengesera bakirinda ibyaha bibuzwa n'ibindi byagezwe icyagezwe kigira kane kivuga ngo wibuke kuziririza umunsi w'isabato usanga bakigeze ko ariho baca bavuga ngo ibyagezwe byaragizende byarakuweho ariko ikinyoma ariko ikindi cyagezwe abantu bamwe bakunda gushyika ko bakaca batangura kwihindukiza bavuga yuko ibyagezwa atagaciro gifise ni cyagezwe kigira kabiri icyagezwe kivuga ngo ntukibazire igishushanyo ariko n'uyu munsi icyo cyagezwe kiracaraba umuntu wese avuga yuko yakiriye agakiza kabonerwa muri Yesu. murakoze cyane mwese muri ko muradukurikirana muramaze kubyumva mwabitahuye mwamaze kumva yuko gushika na nono munsi amategeko y'imana ibyagezwe by'imana biracandaba biracakuraba mbere dusomye hariya mu baroma igice kindi ku murongo wa cumi na kabiri intumwa paul yoyo ivuga ngo none rero ibyagezwe ni byera kandi ibwirizwa nigerariragororotse ryiza izina ry'imana rihabwa icubahiro mugenzi reka guhera uno munsi niba wahora wibwira y'uko ibyagezwe byakuweho cyanyange ukabikengera ukabifata nk'uko wigombeye wibuke y'uko twabonye y'uko kubifata nk'uko wigombeye ni kuba igisesema imbere y'uhoraho dusubire rero kuguma uri igisesema imbere y'uhoraho ino ndabo ya pawuro indabo ya yakobo mbere n'indabo y'abizera abera bose nibe indabo yawe izina ry'imana rihabwa icubahiro ariko pasito hariho ikindi kibazo abantu bagira kubera yuko hariho ahanditswe ko umusaraba wa yesu hariho ibyagezwe wakuyeho tumaze kumva yuko ibyagezwe ari byiza kandi byamyeho kandi bizokwamaho. kwamaho ariko hari amasomo amwe amwe avuga yuko hariho ibyagezwe umusaraba wa yesu wakuyeho none ibyo byagezwe ni ibyahe urakoze cyane ku kibazo cyawe nibyo umuntu mbere anasomye mu mwikete paul yandikiye abigaratia mu gice cya gatatu ahereye ku murongo w'icumi akabandanya agasoma n'uwa cumi na rimwe agasoma n'umurongo wa cumi na gatatu urashobora kubona aho hantu havuga uko yuko christ yaducunguye umuvumo w'ibyagezwe ku mbure aho niho abantu bakunda guhagarara cyane maze bakiyumvira yuko christo umusaraba wiwe waje gukuraho ibyagezwe ariko si byo mwibuke amajyambere ya yesu ubwiwe muri matayo igice cya gatanu uhereye ku murongo wa cumi n'indwi ukabandanya yesu ubwiwe yavuze ati ntimubwire ngo najye gukuraho ibyagezwe cyangwa amajyambere y'ababwishwa n'imana sinajye kubikuraho najye kubishyitsa ndababwire ukuri gushyitsaho igihe n'isi bizoviraho nta kanyuguti na kamwe na n'akazaza bizovahe ku byagezweho urabona yuko yesu ngaha avuguruza ibyo abantu benshi bamwiyumvira ko ko umusaraba wiwe woba wajya gukuraho ibyagezwe ariko ni ngombwa mugenzi utahure icyo biba bishatse kuvuga iyo usoma mu garatia igice cya gatatu mirongo cumi na gatatu ko umusaraba wa yesu waducunguye umuvumo w'ibyagezwe mbega ibyo bishaka kuvuga iki sawura burya muri bibiliya hariho ibyagezwe by'uburyo bubiri kandi ibyo byagezwe by'uburyo bubiri ntibimeze kumwe mbere n'uburyo byatanzwe ntibusa kubera iki mu gusubira mu byagezwe igice cya mirongo itatu na rimwe usomye ku murongo wa mirongo ibiri na kane ugashikana ku murongo wa mirongo ibiri na gatandatu ijambo ry'imana riravuga riti maze mose ahejeje kwandika amajambo y'ibyo byagezwe mu gitabo ayarangije abarira abarewe ari bo bareruzi b'isanduku y'isezerano ry'uhoraho ati ni mujyane iki gitabo cy'ibyagezwe gishyire iruhande y'isanduku y'isezerano ry'uhoraho imana yanyu kigumeho kugira ngo kibe icyabona cyo kubagiriza ngaha Mose yari ahejeje kwandika amajyambere y'ibyagezwe ibi byagezwe rero ntibihe ni ibyagezwe by'imigenzo ibyagezwe bya Mose, uzo bisoma mu gitabo cy'abarewe igitabo cyo guharura igitabo cyo gusura mu byagezwe ibyagezwe byari byarahawe abisirayeri kugira ngo bibarere gushyitsa aho wasezeranywe urubyaro rwari rwarwarasezeranywe ari rwo yesu ko azocungura abantu bose akabakiza icyaha ruzozira kandi ibi byagezwe ni bya bindi byategeka abantu gukaraba abakibyikinyura abayuda bakomeje kubyitondera no mu gihe yesu yaramaze kuza barakaraba abakibyikinyura ibyagezwe bijyanye no gukebwa aho abana b’abahungu bategezwa gukebwa ku munsi mubwira umunani bavutse bagakebwa icyo bambariye ibyagezwe byavuga ibyo gutanga ibimazi kugira ngo umunyabyaha ashobore guharigwa n'ibindi byagezwe byinshi nk'ibyagezwe byaraba abanyamibembe kera yesi ataraza umuntu yagwara umubembe yabahumanye yategezwa ku kure y'abantu niyo yategezwa kuva mu karere arimo ajya mu kandi yategetswe kugenda akoma indi wuruhu kugira ngo abantu nibahure nawe kuko yagenda aravuga ngo ndahumanye ndahumanye uko niko byashyira mu kato abantu barwaye iki umubembe hari n'ibindi byagezwe rero byinshi mbere ibyo byagezwe by'imigenzo byashyirwa ku majina atandatu mbere birenga ibyo rero munsi igihe yari ahiye kubyandika mu gitabo cy'ibyagezwe yarabijyanye ngo abirambika iruhande y'isanduku y'isezerano iruhande apana imbere kandi ibyo byagezwe uba ubyize neza usanga nk'uko ubishobora kubisoma mu byakozwe n'umwa igice cy'imihondo mirongo itatu n'umunani mbere ukanabisoma mu bigarati ya igice cya gatatu mirongo cumi n'icyenda ni byagezwe mu yahawe n'abamarayika ubwabo maze nawe abyakiriye arabijyana kugira ngo abyigishe ishingiro ry'abayuda ishengereo rya ibyo rero biratandukanye n'ibyagezwe by'imana cumi byo byo byari byanditswe n'imana mose yabyiherewe n'imana kandi ibyo byo byari biri mu isanduku y'isezerano mu gihe ibindi byo byo mose yabirambitse hari ahandi hanze y'isanduku y'isezerano cyane reka tubisome mu gitabo cyo gusura mu byagezwe nyine mu gice cy'icyenda ku murongo w'icumi n'uwa cumi na rimwe twumve ingeni imana ivuga haravuga ngo uhoraho araheza ama ibyo bisate by'amabuye byanditswe ko n'urutoki rw'imana amajambo yose uhoraho yababaririye kuri wa musozi ayavugiye mu muriro kuri wa munsi mwari mukoranye iyo minsi mirongo ine n’amajoro mirongo ine bishize niho uhoraho yamaye ibyo bisate by'amabuye ari byo byari ko isezerano urumva ngaha imana ubwayo niyo yari yariyandikiye n'urutoki rwayo ibyagezwe byayo ibyandika ku bisate bibiri by'iki by'amabuye kandi no mu kuvayo igice cya mirongo itatu na rimwe ku murongo wa cumi n'umunani harerekana uko kuri rero ibyo byagezwe rero usomye mu baheburayo igice cy'icyenda uhereye ku murongo wa gatatu n'umurongo wa kane ijya ry’imana mugi ryerekana ko byo biri imbere indani mu isanduku yisezerano mu gihe bya bindi magana atandatu birenga mose yabwiye abarewe kubijyana bakabirambika iruhande yisandugu y'iki yisezerano rero ibi byagezwe by'imana cumi byanditswe n'urutoki rw'imana ku bisate bibiri by'amabuye mose akabishyira mu isanduku y'isezerano imbere nibyo yesu aba ariko aravuga yuko nah'ijoro n'isi byovaho atakanyuguti na kamwe kazopfa kavuye kuri byo ibyo rero nibyo yesu avuga ngo nimubwire ngo najye gukuraho ibyagezwe cyangwa amajyamba y'abavugishwa n'imana yesu aza kubikubaho kandi umusaraba wiwe ntabwo wabikuyeho yarabyitondeye ubwiwe abigishwabiwe barabyitondera kandi natwe dusabwa kubyitondera kugira ngo ugusenga kwacu kubandaranye kuba umubabwa umota neza imbere y'imana murakoze cyane mu by'ukuri ibyagezwe ni byiza kubyitondera niyo nzira yonyine ishoboka ihari ni cyo gituma hano mu gitabo cy'abaroma igice kindwi paul yarerekanye yuko amaze kubibona byamubereye byiza ariko kubera yuko yaganzwa na kamere biramugora kubyitondera acagirwa ubuntu aronka yesu kugira ngo amufashe kubyitondera izina ry'imana rihabwe icubahiro niyo mpamvu twavuze ko kwizera yesu bijyana no kwitondera amategeko y'iki y'imana birajyana n'ibintu bifatanye nta bwami butagira amategeko ndazi nawe nta bwami urabo na bo budafise amategeko uriya mugabo mu rugo rwawe hariyo amategeko niba uri mu gihugu cy'u burundi hano mu gihugu hariho amategeko musitaniheli yitwa musitaniheli kubera yuko hari amategeko amukingira umuntu wese yitwa umurongozi kubera yuko abise amategeko imana iyo ikuraho amategeko yayo ibyagezwe byayo byasegura yuko ikuyeho ubutware bwayo kubera urukundi imana idukunda kubera urukundi ikunda ubutware bwayo yemeye kurekeraho amategeko no kurekeraho umuntu yemera gutanga umwana wayo ikintege ngo apfe mu gishingo cyacu muri iyo nzira yonyine abamwizera bose ntibaze bapfe rubi ariko baze bahabwe ubugingo budashira yohani igice cya gatatu ku murongo wa cumi na gatandatu izina ry'imari rihabwe icubahiro yesu rero wa wundi yaje kugira ngo adukize yatangaje muri Yohana igice cya cumi na kabiri ku murongo wa mirongo ine na gatandatu agira ngo naje mwisi umuco kugira ngo abanyizera bose ntibaze bagume mu mwiza nicyo gituma ha handi kare waduhaye akarorero kuri wa mugore bafata asambana igihe yesa mu kijyi gicaha aciwe yaciye amubwira ati naje ndi umuco kugira kumurikire ntuzo zibere gukora icyaha cy'ubusambanyi no munsi yesu yaraje abifuza yuko niba wemera kumwizera akumurikira niba wari umusambanyi ntusubire gusambana niba wahora wicana ntusubire kwicana niba wahora utubahiriza isabato ntusubire kuyirenga ukaba ukiyirenga yesu ntarakize ubugingo bwawe ukaba ugisambana yesu ntarakize ubugingo bwawe uracara igisesema imbere y'uhoraho emera yesu aganze mu buzima bwawe kugira ngo bikunde ubavanure no kwitwa igisesema pastero rapfise ijambo rya nyuma uwashyikiriza yego cyane muri za buri y'ijana na cumi n'icyenda ku murongo wa mbere hari ayandi majyambo nifuza y'ukuntu usanga izaba ariko baradukurikirana bibiriya iravuga ngo hahigwa abagenda batunganye bakagendera mu byagezwe byuhoraho muri iyo zabura inyene y'ijana cumi n'icyenda ku murongo w'ijana mirongo itandatu na gatanu ijambo ry'imana ryongera kandi kuvuga ngo abakunda ibyagezwe byawe nta kibatsitaza bagira bagira amahoro menshi ngaha ijambo ry'imana ryerekana yuko umuntu agenda akurikije icyo imana yavuze mu byagezwe byayo mu by'ukuri arahiriwe kandi nta kimutsitaza zogira mu nzira yiwe azogira amahoro hari ikintu gikomeye mwene data yavuze kandi gikomeye cyane nta bwami bubaho butagira ibyagezwe kuguma mu byiyumviro no mu myemerere ivuga yuko Yesu yakuyeho ibyagezwe ni nko kuvuga yuko Yesu atari umwami kuko atari umwami atagira amategeko nk'uko atari igihugu kidafise ibwirizwa shingiro kandi ibwirizwa shingiro aba ari itegeko aba ari ibyagezwe by'igihugu aho n'ubirenga wese afatigwa ibihano bikomeye ngaho rero mugenzi kira umwete witondere ibyagezwe by'imana imana izo gushima kandi ugusenga kwawe ni zo kwigera kuba igisesema n'umunsi n'umwe imbere y'imana imana ibahezagire cyane murakoze kuba mwadukurikiranye mugenzi igihe turangije kino cyigwa ndakwifurije kugira amahitamwo meza kubera yuko tumaze kumva yuko yesu yifuza kuba umwami wawe akifuza kuba umwami wanjye kumbura ushobora kuba warabayeho igihe warakuye yesu ku bwami mushireho uno munsi wemere abantu baganze mu buzima bwawe uhora umwizeye uyoborwa nawe ugendeshwa nawe muri iyo nzira yonyine niho ushobora kuronka ibyizihiro byo mu iherezo n'uburenganzira bwo kuzobana natwe mu bwami bw'imana bw'imirire vuba izina ry'imana rihabwe icubahiro reka dusabe pasitoro arangize kino kigwa n'isengesho abakozi cyane mwamimana ko banyenatwe muri ano majyambo twize ukomeze uduhe kuyagendera kandi ahindure imibereho yacu mu izina rya isukristo amen nkari kumwe na Jimmy ishimwe imbohe ya kirisito kubwo kwamamaza ubutumwa bwiza hamwe na Pastor Laurent de la chance n'ibitanga yesu abagire neza abahe umugisha abahe kwamamaza ibihe byose mu izina ry'umwami wacu yesu kirisito amen